Kuburasa zuba iburengera bwaryo amajyepfo amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali turabasuhuje cyane nako tubaha ikaze diaspora mwese turabasuhuje namwe aho murereye mwese mwakoze subscribe kuri Yago TV show reka dukomeze kubasuhuza cyane tubabwira ngo Yago TV show nubundi nakagaruka tubafitiye amakuru atandukanye ibyamamare bitandukanye tukamenya ubuzima bwabo ku munsi wa none wo mubona kuri screen zanyu ni Emebote Mushashi akaba umunyamakuru wa Radio TV 1 turakwakiriye murakoze cyane ubuzima bwa Emebote Mushashi bumeze gute bumeze neza meze neza cyane ndashima Imana uyu munsi rero barizwa mu itangaza makuru by'umweriko mu ishami ryo kuvuga makuru reka tumenye ubuzima bwa imbere yuko ubu umunyamakuru wari umuntu umeze ute wumva guzaba umuntu umeze ute wakuza ukunda iki reka duhera aho ngaho mbere yuko mba umunyamakuru nari umuntu usanzwe nubwo n'ubu nsanzwe ariko urumva of course icyo bitandukanye nuko mbere nari umunyamakuru nakuze nyine ndi umwana witonda ariko nzi ubwenge nkurikiza amategeko y'abankuriye yaba barimu yaba mu rugo ahantu hose mbega ndumva ruko nakuze yego Emebote Mushashi avuka ryari ubwo ni tariki kwezi umwaka avukira he navukiye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kayonza tariki 25 z'ukwezi kwa 12 mu 1994 uko muryango w'abana bangahe mvuko muryango w'abana 9 abahungu batatu n'abakobwa batandatu uvukuru wa kangahe ndi bucura niwe wakoze afeye hanyuma hari abantu benshi bavuga bati Emebote Mushashi atavuza amakuru kuri TV 1 ntabwo twayareba ubwo butumwa bujye bukugeraho yego kujya bukugeraho iyo bukugeze ubwakira gute narumva nishimye ni motivation mbarumva ko ibyo nkora bibanyura ya nyine biranshimisha cyane hanyuma Bote yakuza ati uyu munsi uri umukobwa uri inkumi umukobwa ugaragara nkuko ari uvuze uti nakuze nk'abantu basanzwe nyine n'ubu ndasanzwe ariko wende ikintu kigutandukanye n'abandi nuko wowe abantu babagufatira nk'icyitegererezo harano bavuga bati ndifuza kuzamera nka Emebote Mushashi ndashaka kuzavuga amakuru nkawe abana bakiri bato yababakora bavuga bati tukundura umukobwa uburyo asa uburyo avuga amakuru n'ibindi nk'ibyo reka tumenye imikurire yawe wakuze ute wakuze ukunda iki bon nakuze nkunda ibintu byinshi bitandukanye ibintu byinshi nabyisangagamo ntago navuga ngo nakundaga iki cyane ibintu byose narabikoraga imikino yose baho narayikinaga y'abahungu gusimbuka gukina kwisha byose ariko nakundaga no gukina utuntu tw'udukina mico ngakunda ngo no guha abantu nyina ama interview mbakoresha nyine nk'umunyamakuru ibintu nk'ibyo ngibyo nuko mu rugo bajya bambwira hanyuma rero kugukura kwawe uri umwana wa nyuma ubwo wari muri abakobwa bangahe turi abakobwa batandatu n'abahungu batatu abahungu batatu twavutse turi 9 twavutse muri 9 ubwo gukura rero ukuriye ikayunza primary niho wayize secondary niho wayize nabyo reka tubimenye yego primary niho nayize na secondary niho nayize ku kigo bita Don Bosco ikabarondo abantu barahazi hanyuma nza gukomereza ibutare muri kaminuza ubwo wigaga iki muri secondary secondary ni The Hague histoire economy na geo yahoze cyitwa ari sciences men yego yego hanyuma watsinze ku manota ngaho ubwo ngugu cyangwa ibyaranze amashuri yawe kugiraga amanota ngaho Ebote okay shana ari umuhanga cyane naruzuzaga kuva primaire nabonaga nabagu wa mbere kugeza nyisoje no muri secondaire noneho nduzuza hege twagombaga kuzuza kugira ngo ubone bourse yo kujya kwiga ibutare cyangwa mu zindi kaminuza za leta nabonye 73 kuri 73 hose nagizemo AAA amasomo yose agize kuza nigaga muri 2012 muri Don Bosco yego hari igihe abantu bavuga bati ababyeyi cyangwa se ababyaye bavuga bati abana babo kumva nk'umwana yavuze ati ntabwo papa ashobora kwemera ko yabaga uwa nyuma we mu nkuru zawe uriya nta uzajya ubwira abana ko yabaga uwa mbere cyane kandi ntabwo nzajyamo mbabeshya nzajya mvuga ko nabaga uwa mbere nyine mba motive niba na ngombwa mberekana amabileti yose mbanya afite uracyafite guhera muri primaire cyangwa muri secondaire guhera primaire mbanya afite birizaho urazifite pe nuko utambwe ngo nziza urazifite guhera mu wa mbere primaire yego ndazifite hanyuma urujuje ubonye bourse yo kujya kwiga ibutare ariko uyu munsi urabarizwa mu mwuga w'itangazamakuru reka tumenye urugendo rwawe kuva aho ngaho ikayunza ukajya kwiga mu majyepfo rwa rugendo rumeze rute
bo rwo rugendo nyine rusanzwe sibyo ndakwina ramajyepfo nibwo bwa mina ninyigezemo ariko nayigiyemo nyine nk'abandi bose urabizi ko tujya kwiga duturutse ahantu henshi mu bice bitandukanye by'igihugu nageze ibutari nyine ndiga ndahamenyera nk'ibisanzwe yigezeyo nyine uri adapta ndarangiza ngaruka i Kigali ubu niho nkora ibutari nize international relations ibyubanye n'amahanga uyu munsi abazwa mu itangazamakuru ibyo nturabihuza dute murabihuza kuko nize ibutare nyine niga ibyo ngibyo byubanye n'amahanga ariko nimenyereza kuri radio nakwaga kuri RC nabo banje kwa kuri RC Huye no kuri Sarusa ari scholarship nari mfite bansaba yuko ngomba kumuvolontera hano ni imwe muri condition nyine y'iyo scholarship nari bari barampaye abantu hanyuma ndeba se nakora iki hani butare ndajya muri banke se ndajya muri hoteli se ndajya hese nyine numva radinjemo kuko nabona gara ama radio abiri RC Huye na Sarusa ndavuga hakuwa wazajyageza nkareba kuko kuri radio numva bakoranga amasaha nk'abiri niko nyiri cyo gihe numvaga bakoranga amasaha nk'abiri ukagenduka ugasubira mu byawo ndavuga nibyo kintu numva wenda nashobora nkaba yo umuvolontaire nkakora nkajya mbasha no kwiga kurushwe nda navuga ngo ngiye gukora hano muri banke ubundi sibwo banke yari kumfata ntarabyize ni iyihe gro nisangamo gutyo njya kuri RC Huye ndimenyereza nyumanza no kujya kuri Sarusa rero ndangije kwiga 2017 mu kwezi kwa karindwi nibwo namenye ko kuri TV1 hari umwanya bakeneye umuntu mu news anchor kubera ko nasanzwe mbikoramo ari byo bintu numva nyine na sibyo ko wenda ntabikorwa kuri TV ariko umva nari ndi mu itangazamakuru ndavuga why not ntagiye yo nkagerageza amahirwe nuko nisanzemo ubwo ibyo nize biba bigiye ku ruhande mbere ko tugera kuri urwo rugendo rwo kugerageza amahirwe ndetse na wenda na internship wari ufite kuri RC Huye reka tubanze tumenye kuba wari ugiye kwiga ibijyanye na n'ububanyi n'amahanga mu majyepfo y'u Rwanda uvuye mu burasirazuba bw'u Rwanda nta zindi impano cyangwa indi mpano urufite ku ruhande wabangikanyaga no kuba uvuga uti nubwo ngiye kwiga ibijyanye n'ububanyi n'amahanga ariko niyumvamo kino kintu numva kino kintu nagikora impano nari nyifite yo gukina amateatre n'ubu umva nicyo kintu kingwa ku mutima cyane iyo mbikoze numva ndutse mu mutwe nari nyifite iyo mpano ariko ntarabona hano nyikoresha urabizi nyine kubona opportunity ushobora kuba ufite imana ko nta opportunity ntubone opportunity yo kuba wayigaragaza cyangwa ngo ukore ikintu wishimiye rero ngeze i Butare niga muri kaminuza nibwo natangiye kwa playinga nyine ahantu mu bigo bikinisha amakinamico nko mu Runana na Musekewe njyamo ntangiramo gukina mu gutyo aho wahereye ni hehe mu Runana 2014 witwa nde nakinaga nitwa Marita Uyu munsi ntabwo mu gikina se? Oya uyu munsi role yanjye nyine yo mu Runana kugeza ubu ntabwo ndi Nyarurembo twarahavuye turahandi hano ntabwo ubu ngubu active for now ariko maybe hari ukuntu bandi ku mukino kongera ukagaruka n'undi. Ubundi Nyarurembo habaho? Ni mu mukino. Ariko birashoboka bahashobora kuba ari nk'izina wenda riri mu Rwanda ryitwa gutyo birashoboka numva ari ryo nzi nubwo ntibuka neza ngo ni hehe ariko mu mukino nyine ubundi yitwa gutyo nyine Nyarurembo niho dukinira hehe nyine tubwire kagace aho hantu mwe mwise Nyarurembo mu mukino nese ubwo ndakubwira gute ibyo byose ni mu Rwanda kuko umukino ukinwa haba ari mu Rwanda na agacero bafasha aho bati tuzadukinira Nyarurembo mu mukino yego ugasanga mu mukino kinira ibutare wenda nko mu mwishuri ariko mu mukino muri turi Nyarurembo ariko ibaze kuba yako muri nabahanga nuvuga ngo buriya abantu uziko mpa mukina n'ubwonko bw'abantu nuvuga ngo iyo murimo gukina bira bintu sinzi niba ubizi mpa mukina n'ubwonko bw'abantu umuntu buriya hari abantu bamaze kwishyiramo ko Inyarurembo habaho babwire rero kwatabaho habaho habaho nyine mu mukino nyine babwire ko hatabaho biri royeri wabwira ati kano gace kitwa Inyarurembo ntako nyine ni mu mukino kimwe uko ushobora kumva role y'umuntu wakina muri theatre ariko atari ko ameze biba bitandukanye kumva akina ari umusinzi kandi atananywa n'inzoga hanyuma rero mu Runana ubwo reka tumenye urugendo ukuntu wagezemo naho ukuntu wagerageje uburyo wa approachinze ababikoraga bo kera ndabyibuka ndanyiza kwiga muri secondaire nyine 2012 nyine nabikundaga nkavuga isunza agiye gute hanyuma nza kuvuga njye ahantu nyine bakorera ahantu bakoreraga ari Remera njyayo
ndabaza ndavuga murashaka gukina theatre mu runana byagenda gute barambwa ngo wandike letri bisaba ugashyiraho imyaka yawe amazina niburu n'umukobwa ukabishya cyangwa urumuhungu cyangwa umumama nyine byose ukivuga ukomeze ndayandika siganyanditse nagiye nyine ntayanditse kuko nge nashaka kubaza makuru bakiyambwira mpita mbikora burangiye sinjya ninda ikintu ngomba gukora nyine ngo mbone ikintu mpita ngikora vuba vuba ntarinze kwa ngo ah okay kanzabikora iki gihe mbikorera uhita wandika cyane siganyanditse ndagenda ubwo hari 2012 ndagenda ndategereza nashyizeho na nimero ntegeze kwamagara ntibahamagara aho nkumva agenda ashaka kwikinira kandi buse nakinaye cyako zibutane narakinaga nari ndi muri ariko mu kigene ntagi butari nenda kujya ariko havuga isunzaje nkinaye nkumva rwose ko batamamagara sigiye nandikiye nyuma nge zibutare nza gushaka nimero y'umuyobozi urumva ntuza bicamo naye nabikoze ariko nategeza biranga ndarambirwa ndangije ndavuga kwika ngereka nshaka umuyobozi twivuganire nzamusabe nyine anyemereho gato nkagaragaza amahirwe nyine nkagaragaza impano yanjye nkabona opportunity umwanya mutoye ndabisuko yamfata niko cyo gihe natekerezaga ndazishaka mbanze kuzibura ngezeho ndazibona n'umuyobozi ari mu banditsi bakuru nyine numvaga yamfasha kuko nagezeho ndabaza ninde muntu wamfasha hano bambwa ati n'umuyobozi witwa gutya na gutya ko ntago nimero ye twayiguha nyuma nza kwishakisha ndayibona wayikuye ubwo n'umuntu ukora amaho ngo ari wanyikundiye kuko nasanze abantu babiri mu planto n'undi muntu niba akora kuri reception mu planto niba ambwira ati wagenda ntago nayiguha ntago nayiguha umwe none ukora kuri reception arampamagara ngiye kugenda ati mwino mubwire ushaka nimero za kanaka nimbwa yego kanyigo ariko nuzabwe kanjye nayiguhaye nabwo yego murakoze nyuma nyine umuntu nza kumuhamagara ndamubwira ndamwibwira ndamubwira naje aho ngaho mudahari ariko nuko inkunda gukina nanditse letire nategereje kumpamagara ndaheba ariko nge numva gukina bindi mumpa amahirwe nabikora kandi nkabikora neza abanze yavuga ati saba tuzaguhamagara nyine ariko ndamwumva wa mugari umuntu aguhamagara ntabwo rwese ajya guhamagara ngumubwira ati ngwino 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 nyuma ndongera nkagenda namwandikira akavuga ati tuzakubwira ndongera ndakomeza ndakomeza none numva binda kujya 2014 2014 ndongera namubwira ati basi noneho ngiye mbabaranze aho mukinira tubonane tuganire gusa ubwo utarajya kaminuza niye nari ndi muri kaminuza urumva byatangiye abantu bari i Kigali yego urumva byatangiye 2012 urumva byamaze imyaka ibiri yose nkitereta nkibabwira mwaretse nkaze ngibutare none ngeze mu wa kabiri nibwo navuze noneho base mu appointment duhure gusa tuganire byonyine araseka ati urushaka kutuganira nibwo yego atuzazana dukorera arahandangira i Kigali uva ibuye mvi butare mvi Kigali urugo barabiza ubwo ibintu byose nari babwiraga nge mu rugo noneho ariko bakabipinga bamwe nyina takopate nawe atari ariko mama niwe untera courage ati courage ngenda kwizeye ko bizacamo yambwira gutyo nkakomerezaho noneho aranyemera ko nzayo ndaza turahura nasanze yego aho bakorera nasanze bari no muri mu repetition nyine abakinnyi arandeba ati niwe bote nambwa yego arandeba nyine ati uri hutase noya nitegereza tubanze turangize gukina tuze tukuvugisha twitonze nta kibazo rwose urumva icyo gihe iyo chance mbonye icyo gihe i Kigali wari uhafite famiye ku buryo wavuga guti nibirimba ndanarara cyane noneho ndangije barakora ibyo bakoranye na marepetisiyo barangije barampamagara abantu umwanya hejuru muri office batise urifuza iki ninge rwose nashaka gukina nshaka gukina numva bindimo kandi mbikunze nakini mbasaba no gukina batise ko nabo ikinyi dushaka ndabwa sinzi ariko tungiye ndashaka gukina ngo bona bo mu runana yego abo banditse abayobozi banje bareba saka kana reka tugamayirwe turebe bama script turayizi iriya nyine ibyanditseho umukino izina runaka kanaka bavuga ati kina nyina na numwe muri bo bari babiri bati kina turebe bakina witwa gutya ako kanya aho ndavuga ngiye gukora uko nshoboye ndakina nta hantu nageze nkina nyine gusa nuko numvaga mbikunze na kera wenda narajyaga mbikora za primaire na secondaire ndakina numva ntabwo mfite bavuga ati bari ka uyu mwana ra bati ngaho kina useka ndaseka seka nyine hitunaseka kuri kamera
e nasetse cyane setse abantu nabasakuriza bari kuri ikiganiro ngo nasetse batirira ndarira ngaho rira ubu nabo byashoboka narize nyine yagoya gutse byango ariko narize icyo gihe kireka nawe umbwiye kuri kunywesha casting bikorurebe kugiye kunyangaje ese uranyangaje urama kazi ndakaguha oya nta hantu ufite ikintu ariko ari uko bimeze yagoya nabikora ukarikora nana rya masi ubigenza mu bigenza mutugira ngo uhitukura amarirase utitekereza ikintu kibi utitekereza agahinda wagize utitekereza ujya muri mudu kwesha kushobe kujya muri mudu hari ikintu bikora umwuko kagukura mu nda karira nyine bikaze ene ntabwo aza sibyo ko no kuri radio zira theatre zo kuri radio atari ngombwa marira we bakena ama emotion yawe ukuntu urira kuburyo uri kukumva yumva koko kurimo kurira ubwo nyine ndarira batitukana kinawe nduri gushishura nk'umuntu wagwe mukiye cyangwa se umuntu wateye indovu ndabikora umwanara barishima mbona barishimye nayo numva ndishimye kubona ikintu koze abantu bakishimye nk'uko nguko numva nyine biranshimishije numva arakantu gatangiye kuza k'icyizere barangije bahambwa ati siga nimero yawe tuzaguhamagara ndige ubu ni 2014 na kane ndige ndavuga shabantu iretseho uso ntago bazanyibuka ndagenda hashize igihe barampamagara ati hari sketch dushaka kuza gukina icyo gihe barambwa ati ubu nta mukinyi dukeneye ariko ufite imana anytime role yaboneka wajyamo hari nibindi bintu yadukora ama sketch tuzaguhamagara ndavuga shabaranyekijije mfa kugenda no nyuma nirwo hamagara ati ngwino hari sketch dushaka gukina yego ndayikina ubu hari mu 2014 na 14 nyine ni muri uwo mwaka ndayikina nyikina neza yari ya malaria ndabyibuka nyina n'abakinyi baho nyine bo mu runana excuse me noneho birangije nyuma basikumamagana none tibote washobaga gukina kuri stage ndabwani cyane rwose ubwo mu runana bahise baguhira ihe zina bari bataramarore nakinye sketch isanzwe zirazi du publicité dusanzwe nyuma none bahamugaga ati washobora gukina kuri stage kuko hari amautirici bagira bakajya mu ntara kwigisha abantu nyine mugakina kuri stage ira mikino bakina imbona nkubone noneho bati washobora gukina kuri stage ni cyane rwose kandi nari ntarakina ako ngavuga kuko nayo kubwi ikintu nshatse kwiganda kimenye kireko ubwo nyine kidashoboye sinzi hari wende ibintu birenze ubushobozi bwacu simbizi ariko ikintu mvuze ngo nakiga nkifite ubushake ndakimenya ndavuga ati ntabwo ntano nakinye ntabwo nabakana ngo simbizi ariko ndabisiko bari buntoze nkabimenya bato bishobora ko hari ano wakinye nti rwose imana ibare ko nabeshya ariko numvaga mfite ubushake no birangije njyayo nyine turitoza barantuza uko hagara kuri stage byose byose uko ugomba kwactinga ubona ndabishoboye tujya gutita tujya gukina mu ntara twagiye cyangwa gucyo genda byibuka tumara icyumweru shanyine ndakina ugomba ndamenye nawe urabyumva bati ibintu ni sawa none birangije nyuma yaho rero nibwo baje kumarore ya Marita umugore wa James bamarore ndaza ndayikina nyikina neza nayo kugeza ubwo nyine bite no kumukino wari ubatse kugeza ubwo giye n'umugabo wanje nyine wa James tuvinya rurembo bite no umukino kumeze fona ntago turiyo tukiriyo twasubiye ahantu nabaga ngewe akwenda tuzagaruka nawamenye hanyuma icyo gihe baguhaye role ya yo kuba witwa Marita wakinaga iyihe role nyine wakinaga umeze ute bon Marita yari umukobwa eso nari narabaye umugore ariko go mbere James yari umusheri wanje tubahana mu cyari wacu nyina aho ngaho kuko urazi ko James yaje nyarurembo ari jera wa banki ibyo bisafite aho yabaga ateho turutse aho yabaga rero yarasize umusheri urumva by'iki gihe yaranamutenda atwite ubwo ni wowe yego atwite ari njewe no James yego oya nari narabyaye James azi nyarurembo ahita tereta budensiana yise umusore bagiye gukora ubukwe neza byarangiye bari mu murenge Marita sinzi wamurawe ati umugabo wawe bigiye kugenda gushyana kugira ngo Marita njewe njewe Marita umukino ya noneho bahita bahamagara kandi ibyo nari nzi ko biba mu buzima busanzwe mpita mva inyarurembo icyo gihe nari narabyaye ahubwo yaranteye indi nda ya kabiri yego mpita nza mu rukiko bari abasezeranira mu murenge n'akana n'inda yenda kuvuka bavuze ati nta muntu ufite ikibazo ni njyewe kirahari
bandaje ubukwe baburapfuye nyuma nyine urumva ikintu byagiye bigenda budense nanze James ngiye ngo minya rurema ravuga ati simva hano umugabo wanje ari nta soni urashaka gushaka undi mugore kandi impari umusize kubera iki ngumaho nyine turabana mu nzu yakodeshaga turayibanamo ari kumva ni ibibazo rero rangi yo nakinye maho ngaho yari amarira gusa urumva umuntu wamwiciye ubukwe urumva ikintu akwanga yari yaraje yari abeshye ko ari umusore urumva ikintu mukina kwanga ngo twarabanaga wamusebeje abantu bose bamusetse urabyumva mbega yari yageze kuri stage y'ubukwe ukaza ukabwica urumva twabanaga ari amarira gusanya nga impora ndira buri gihe ubuzima rita bundi muri murunana umuntu wariraga cyane wari ubabaje uteye impuhwe nuko ngukorora imeze ubu hari abantu babizi uretse wenda bo mu muryango wawe n'inshuti wenda ushobora kubibwira hari abantu babizi ko ari wowe Marita murunana yego nk'abantu nk'abantu barukurikira asha kumva ijwi rya anzi nyine asanzwe nzi mu buzima busanzwe asha kumva nyine umukino mu Marita akavuga irijwi ni rya bote bageta amagara bamagara gati eh ndakumvishe gutya na gutya uri ni wowe uri gukina ni ngewe no barabajya amagara ati bite turagukumbuye kutakina bimeze bite nkavuga ati buranzagarukamo hanyuma rero muri murunana ukinye witwa Marita muri musekewe yaho wageze mute ya musekewe naho urumva nakubwiye kina mico ni ikintu nkunda mba numva nakora nuko bidashoboka nabikora bikabuzima bwanjye bwa buri munsi nyina akazi nkora kari nkora njyawe buri munsi nkakina nkakina ako nagohubye bishoboka mukina rimwe mu kwezi rero kuko ari ikintu nkunda ngerageze mba numva ahantu hashoboka nakina urumva ikintu iyo gikunda urumva wagikora cyane yego musekewe naho nuko nagiyemo naho nanditse na raplinze nsaba gukina muri la benevolence yego nandika bambwa batuzagusubiza kuko of course uke ntago bajye babwa ngo twatanze itangazo ngo dukene abakinyi ntago bikunze kubaho bashobora wenda kurira mu baplinze bagahamagara bitewe na rori bakeneye n'ukuntu mu byo wanditse usaba uko wivuza ungana ibikini biki bakabati bano abantu bikatubamagara n'urugero rero icyo gihe nagiye nanditse nsaba nyuma baza kumamagara ndagenda nkora casting hari rori wabandikiye ryari bote nabandikiye 2016 umaze igihe noneho mu runana yego 2016 kandi nagasevekeze 2016 hanyuma ariko ntago kamemo bahita bagusubiza urategereza ko wandika ntago wandika bavuze ngandika ntago wandika bavuze ngo dukeneye abantu ngaho nimwandike duhite tubasubiza ya icyo gihe baza kumamagara nyuma 2019 mbere yaho bigeze kumamagara hari andi makinamico ariko aca ku maradiyo ari yayandi amaheri segera ngo sinzi none kuri radio Rwanda cyaho nago mbyibuka nandi makinamico yubaka agenewe abantu b'impunzi mu nkambi hari none icyo gihe mbere yuko njya muri musekewe nyine barampamagaye aho ngaho barambwira ati uze kuza hari ijwi dukeneye ry'umugore cyangwa se umukobwa mu gakina mico kacu dutambutse ahantu ndagenda baduhamagaye turi batatu ndagenda badukoresha casting ndatsinda baramfata umva icyo gijwi ryanjye bari barifashe noneho bazi ngo uyu muntu akina gutya afite ijwi rimeze gutya nyuma ubwo ibyo byabaye muri 2018 2019 nibwo baje kumamagara barambwira ati hari rero dushaka kuzana muri musekewe ya ugomba kuza tugakoresha none casting ngiye kongera nkompete ndavuga nta kibazo ariko kumbe igihe bampamagaye bamfashe kuko ijwi ryanjye bari barize bamfashe ubwo hari abahungu twari tugiye gukinana bashaka gutoranya umuhungu tuzadukinana amarore yacu yaziyemo rimwe muri musekewe mpita nyenda turakinana n'abo bahungu bahita bafatamo umwe muri bo nanjye ntangira gutyo 2019 muri musekewe ya manyobwa musanzemo cyane ayo manyobwa ni uwakera manyobwa umufata ute umuhanga umuhanga cyane cyane ese uri manyobwa manyobwa angana te mu myaka nyine byicyo cy'imyaka manyobwa ntabwo ari mukuru cyane afite nko muri za 50 na ni umumama nyine ubona udakuze cyane ariko utari na mutoya hanyuma rero ubwo muri musekewe ya watangiye gukina noneho wakina gute wakinaga iherore wakinaga witwa nde ho nyine n'ubu ndakina ndaktive nkina nitwa soso
Soso ni numukobwa unonowe mutoya numukobwa muto naje nturutse ahantu hitwa ibugo yego mfite papa wanje witwa Mugenga Mugenga yateye inda umuntu aho ngaho ibugo asiga mutenda aza nyine ahatuye impumuro ni impumuro cyane umanzi ni hagata hanyuma ariko atazi ko yabyaye umwana umwana arakura aba njyewe ndi umukobwa mukuru w'inkumi ndakora ndashaka papa mama ambwira ati papa rwose atuye hano nagutse nagutse buke ngomba kujya kumureba nuko naje nje kuri papa mpageze papa aranyakana kugeza n'ubu ntaranyemera nyanga kubi ibintu byose mba ni mugayinda ano se baba we nyine amarore bama abababaje nyine ubwo kugeza ubu sosa ameze nk'umukobwa ufite depression kwera yumva umuntu uje usanga waturutse aho ngaho ibugo nanu kure nturutseyo nje mfite inyota ya papa n'ubwuzu bwinshi none icyo gihe bamuhamagara ngo aza nsuhuze kwanze agomba kuza kunyakira ahantu bagomba kutwakira imodoka zidukuriramo we ntiyaza ndababara kaba aka depression ka mbere nyuma baza kumuhamagara nyine bamutekera imitwe ngaze kugira ngo duhure ariko batambwiye ko mpari aje nyine mpita ngenda ngiye kumuhobera n'ubwuzu bwinshi papa n'ibiki n'ibiki anyitaza nyenze kwikubita hasi nawe urabyumva umuntu aba gusebeje aba kudesoba bya plus umubyeyi wawe nyine kugeza ubu nuko bimeze mu mukino mfite depression kuko nihakanywe n'umubyeyi wanjye mfite ibintu byinshi mu mutima wanjye yego oya nayo oya mu busanzwe nta depression kuko ongeraho ngo mu mukino abantu batazaza bakita ni mu mukino ni mu mukino byongereho muza busanzwe nago nyangira depression nta kintu nyine ndababara nk'abandi bose ariko nkwesha uko nshoboye nkabyikuramo hanyuma rero ukina ubona zidashaka kuzagukurikirana ari igihe umuntu kinini akagukurikirana ukaba umugayinda n'ubundi oya shayago oya wivuga ibyo bintu naho muri mu runana wakinnye utwite bagiye bagira gute baguterera bakagusiga bakajya gukora ubundi bukwe n'agahinda ngaho muri museke weya uje kureba papa wawe arakwihakanye ubwo izo rero ukinanya nyina abantu bajye bantera ubwoba hari abantu mu runana bajya gambwa ngo kandi ngo mu runana ngikintu banditse ngo hari igihe kibi ngo hari abantu banditse bapfuye bamwandikiye rero yapfuye ngo arapfuye ngo nawe ngo shango urebe neza ngo ucunge neza ndavuga ubuse koko imana imbabarira ariko nyine uritwararika ubyageza ku buryo kuko akenshi amaremba nyine biba bitandukanye n'ubuzima busanzwe bwanjye nta nani biba bihuriye na izo situation nago zirambaho nkwesha uko nshoboye rero nyine nkitwarako ngo bitazanambaho yego ubigenze ute nkwesha uko nshoboye kwikize nyine ubigenze ute nkwesha uko nshoboye ngo bitazambaho iki kintu ukoresha nyine ndirinda nditwararika mba maso careful hari abantu bakomeje kuvuga cyane umubyeyi ariko w'umumama papa ntabwo umufite eh oya ntabwo mfite nta nubwo muzi ntabwo muzi uvutse muri mirongo icyenda na kane niba nibuka neza niko watubwiye ntabwo uzi isura ya papa wawe oya ntabwo nyiza ko mbona ifoto mbona ifoto ariko nayo ntabwo igaragara neza ntabwo nyize mbega duhe sinzi ko napfa kumumenya duhe nko mu nzira aramutse aje nuko ende bitashoboka nago namumenye isura nago nyize ubwo papa yitabye imana ufite igihe kingana iki nayo ndi munda ufite imana uri munda yazize iki yarapfuye nyine nago nshaka kubivuga ariko yarapfuye kuba utaki utamubona wenda ukaba utanamuzi bakakwereka amafoto ariko ukabona nyine ntiyafoto bitagaragara kiriya gihe hari amafoto yafatwaga mu buryo ku buryo nyine ubu ngubu utapfa kuri umuntu ngo upfe kumusobanukirwa kuba utamuzi hari igikomere byaba bibi yego cyane sino kuba ntamuzi gusa kuba ntanamufite kuba warakuze umwana udafite papa wawe ni ikintu cyo kibabaje hari uburyo biko affecta mu buryo buri psychologique dore ko ibyo bintu uranabizi cyane cyane urabizi nawe ibyo twigisha yego reka ibyo tube tubiretse gukomereza urugendo rwawe ubwo tuvuye ku rugendo rwo gukina reka mbyite theatre gukina wenda mu runana muri museke weya uyu munsi aho uri active cyane ni hehe njya ndukomeze ni muri museke weya yego ko muracyakora yego rore yabirakora yego hanyuma mu runana aho sinzi igihe nzagarukiramo ko byose biterwa n'umukino ukuntu uba wanditse anytime ashobora no gushira umwaka cyangwa ibiri cyangwa ukwezi wenda no kwezi gutanshobora gusubiramo kujya kumva baraguhamagaye ati ngo uyu ukina kandi ntabwo baza ngo se nzaza ryari nzagaruka ryari wowe ubona baguhamagaye gusa ibi bino bintu byo gukina wenda nk'urwo runana cyangwa se kiwe bibamo amafaranga yego
murabihemberwa abamo rwose yagutunguka baho urugendo rw'itangazamakuru rero nubwo dukomerejeho yego urugendo rw'itangazamakuru nubwo nabivuze natangiye nyine kuri Sehuye nimenyereza nyuma nza kuhava njya kuri Sarusi niki cyabiguteye bote ushaka kwimenyereza itangazamakuru kandi wiga ibijyanye n'ubanye n'amahanga nabibabwiye nkitangira hari scholarship nari mfite ba condition yari irimo aho ngaho nyine muri scholarship ari contre usinya hari condition ibirimo nuko ugomba kuba uri volunteer yari scholarship yo kwimparinga abana b'abakobwa kwiteza imbere none bavati ugomba kwiga tukagufasha mu buryo umwe kuko cyo gena mfite bourse ya leta ariko hari ubundi buryo bamfashaga ibindi bintu byo kubaho hakuba byo kujya byose bati tugomba kwigufasha ariko ukaba ufite ano ukora ubu volunteer sino kwangu basantu ukora kazi ubu volunteer ndavuga ndavuye ntago nari kujya kuri banke ntago nari hari butarura habona buse wakora iki ubundi ibindi bintu wakora uri umunyeshuri babigoye nitangazamo kunyine babigoye ariko at least aho wagerageza noneho ndavuga kuko hari ama radio abiri nicyo kintu cyose kinzamo hari ari Sehuye na Sarusi ndavuga ko hakora radio sinashobora ko numva abantu umuntu ashobora gukora nk'isaha imwe akavaho nyine abandi bakamusimbura ubwo nshobora kubikora naniga nuko nabitangiye nyine njyayo gusabayo nta kintu narinzi sinarinzi ngo bigenda gute nta rwose nakubeshye ngiye gusaba bambwe se washobora iki sinzi impamvu iryo jambo ryo ryari ndimo ngo ibintu bya entertainment ubu bimbaje sinshobora no kwibwira ibintu bya entertainment nicyo kintu cyari kindi mu bintu bya entertainment okay bambwe ati uzaza igihe kinini cyo tangira kwimenyereza kubona n'ubukora ubuntu nta kintu bagu ntanyije uyimenyera ariko nayo ntuye hafi barambwiye bati uzajya hari ikiganiro bambashyizeho cy'imyidagaduro cy'abagasamudi nijoro ndabizi sibyo bintu wapi sinzi niba mbona navuze entertainment ubwo bankira no bayimana talk show y'indiba nijoro ariko nawe nakoranagamo n'umuntu nyine nkora gutyo aho ngaho nyine ugira ubumenyi buke bw'ibanze ndagwa kuba wavugira kuri mikoro n'abantu bakakumva ariko hari byinshi ntakoraga icyo gihe aho ngaho kuri Sehuye kuko ibyo nari nshinzwe n'ibyo ngibyo nyuma nza kuhava wamaze mu gihe kingana iki nagiyeyo 2014 mpava 2016 njya kuri Sarusi Sarusi none nakoze exam bakundi babashaka abantu mu kaplayinga bakabakoresha ikizami kugeta ama contrat bazajya banabaha twa dufaranga dukeye kwezi wari ugiye gutangira kumwe aha niho natangiriye nyubwo ndakora exam ndatsinda baramfata bita ntangira gukorerayo nyine mpembwa sinda mu bijyanye n'iki noneho aho twa oya muho mukora bisanzwe na interview iyi interview badukoresheje ukisobanura ukavuga bakakubaza ugasubiza nyuma niwe bakorientaho ibyo ugomba gukoramo bahise banyo excuse me bahise banyo orienta mu bintu mu ni documentaire yitwaga sinzi niba ngo ubikiriyo umugore w'icyamamare ukora nyine kuri biografi y'umugore runaka w'icyamamare ku isi urumva ni ibintu usoma kuri internet ukabitraduiza ukirikodinga ukeditinga byose ariko sinari mbizi ngo nabyigiye kuri Sarusi nyuma bampa n'ama talk show Sarusi urakora urakora ntago wajyeho ngo urakora cyane bampa ama talk show nk'abiri mu cyumweru n'amakuru bampa umunsi w'amakuru kuzajya mpresenta amakuru byanaba ngombwa nkaba najya kuri tele gushaka nyine gukora inkuru kuri tele ubwo niho nabyigiye nyuma noneho nyirangiza kwiga nibwo namenye ko kuri TV1 namenye amakuru ko bakeneye umuntu 2017 nyirangiza kwiga wari wacyo uhamaze umwaka kuri Sarusi yego nayo mpamaze umwaka ubwo nibwo numvise ko kuri TV1 bakeneye umuntu ndaplyinga nyuma yamaze kwaplyinga ndaza ngo exam ndatsinda baramfata nimeza gutyo reka tumenyere uko wageze muri Tivano wa apply inze ute ninda bikubwiye wabibwiwe niki wageze gute none kuri Tivano interview ya mbere wakoze cyangwa ikizamini cya mbere wakoze byari byifashe bita urumva mbere mwihangane mururanyishe mbere nkiri kuri Sarusi ntago najyaga ntekereza TV yego umva nikoraga kuri radio urakora kuri radio biryo hakuye uri free cyane ntabwo najya niza ngo nzakora ngiye kuri televiziyo noneho kwa nane narangije kwiga nkavuga isinzi nzagumye ubutare nta buruse nyibona
niyo scholarship yanjye ndi bamfashaga ntayo no murugo nabo baramfashaga sa waje bwa murugo ngo munyeze amafaranga yo kumbesha y'utakiga kandi twa ngo urakora ndavuga se nzabyenza gute sinzi kuna nitaye mvuye ku kazi mpura n'umushuti wanjye akora twa twarakoranye kuri Lisehuye akorera nyine butare ariko akora TV1 nuko akora mu majyepfo turaho na bgasha se kuko kumwegana n'umushuti wanshakiye ubu ntano wambira ari akazi nungiye mu kazi noneho arambwa ati kandi yama kuri TV1 bakeneye umuntu uzank tavuga sure se bamfata ko na experience mfite ko ntigeze nkwa kuri television arambwa ati bagufata ati nyamara wabishobora ati ngiye ndabona wabishobora tavuga none ndara nambeshyaga antera kurare simbizi numvise uti ntago yaguca intege ndabuga none se byansaba gute ati wowe andi kubisaba wa applying ndabisuka bakeneye umuntu isaho ndabikora ndabanza nandikira umuyobozi arambwa tuzandike wa applying uzane nyine document umwandikiye he naramwandikiye message bisanzwe arambira uzandike uzana ama document yawe turebe ndagije ndanabimushimira cyane ko yanyumvishe ama mahirwe pe yabundi ndari kunyorera akabata kareka bona bafite nabantu benshi ndamwandikira ntiyaranzi sinari muzi ndamubonaga gutyo kumwandikira gusa umwana uri butare bati uzaza n'amadokima barebe ndayajyana ku kazi na deposa CV byose aho nakoraga byose ariko nicyo giye mwandikira nabwiye nkora aha neza gutya na gutya n'izibi nyina arabyumva gwenda ashaka yavuze ati katuma amahirwe turebe njyana amadokima bareba nyuma barambwa tuzagaruka umunsi uyu n'uyu ndagenda bahita bankoresha exam test gusoma kuri TV bambwa tumira nk'umuntu nyica nyine ahantu umuntu ibumuntu present aba yicaye bampa nibyo nsoma nyine script mapro bati soma nyine introduce usome uvuge nk'umunyine nkaho uri kuvuga abantu makuru usuhuza abantu wivuge byose ndabikora ariko nabwo nari mfite icyo gihe warabishoboye cyane ndabwo uri ukora ikintu udafite ubwoba cyo giye numvaga ntacyo ndi bihombe cyane nkavuga hari giye wumva nyine wenda ukiri n'umwana utazi ni ibintu urimo nkavuga ukumva nyine akazi wumva ubushomeri yo butarakwica cyane ubu iyo wenda wari umaze n'igihe kinini mu bushomeri ushobora kuba ati mana aka kazi ni nkabura ndapfa mana ukaba wanakora ufite pressure ariko icyo giye nari nkirangiza kwiga ndavuga nta kibazo uko biri bugende kose iyi numva ntabwo mfite ndakora ndasoma bigenda neza umva boss araje avuga ati ni byiza ejo muzamukoresha ibintu no turebe iyi test azasoma hagaze none ubwo nabwo turuko ari busome nzanje nzi ko ngiye gukora test yindi ya kabiri bahitambwa turatangira ati bitayari se wazanye imyenda se nti ntoya ni naje ntabyiteguye ati rero urakora live saa sita mu makuru kandi ntaseza no kuri Salus urumva nari navuyeyo ngiye kwigeregereza ndabiciyemo ati uratangira saa sita ubusa akazi nakamye ati numva ndishimye nyine urabyumva cyo kuza byaranshimishije n'ubu ndashima Imana nkashima n'abayobozi bo kuri TV bangiriye icyizere icyo gihe nkiri umuntu mutoya bakambona gusa bati n'umwana twamwigisha tukamuforuma ndabashimira nyine icyo gihe bati live urakora saa sita sawa bangiyeho live ndakora ubwo navuyeho abantu ku kazi aho nakwa kuri Sarusi bafote bapostinze muri group ati uyu yagiye ate hey ntasoni kwera umuntu akagenda adaseze ariko nyuma nyine ndavuga umuyobozi wanjye ndasa kumwandikira mbimubwire neza ndayimwandikira yari akiri Hagayimana Jean ubu nagakiriho ndayimubwira byagenze gutya nagiye hano mwigerageza gukora examen ndatsinda bamfashe arishima cyane nari nzi ko ari bumbwire nabi akaba ati ni gute ukora ibintu nk'ibyo ugomba kwanze kutubwira ariko kuri iki gihe ugiye kujyana ntabwo wavuga ngo ngiye gukora exam ngo sinzi ko hari umuntu ugipfa kubikora nyine biragoye arishima ahubwo aba ati ndi proud yawe komereza mpita nangira gutyo nyine akazi gakomeza gutyo urugendo rwe ruratangira rero muri Radio TV1 icyo gihe utangire kuri televiziyo wiviriye kuri radiyo ntibyagutonze nawe urabyumva cyane byaranonze byonyine buriya umuntu asoma amakuru nawe kwanze utanayasoma hari ukuntu ugiye wentroduise ikiganiro hari ukuntu ubwonko buba bwarabifashe intro ukora
hari n'igihe ushobora kwivuga utari no kubitekereza ukumva gusa uravuze utanabitekereza ibyo uvuge ngo ndaboroka gutya ah byari yanditse ubwo icyo gihe tubwire niba hari aho wavuze none usaruzi neza ukayivuga neza ikarangira ukavuga uti nta kundi reka hari n'igihe ndavuga ndasohoka nandikire uswe igikora ikose uko bama ubu ndabizi banyumvishe byarangiye ngiye gusohoka nandi creative seze nakabije noneho byambayeho n'ese sibyo nkubwire ikore twumva ko byari bimeze baravugaga ndabasuje mwese mukomeje gutega amatwi radio Sarusi TV1 mumbabarire ahita humeza umva icyo gihe n'icyo kintu iyo kibaye yumva yago iyo bibaye namakuru nto yasoma neza bituta concentration Nya handu somo wenda ngo murenge wenda wa Kanama kwa ngo Kanama nyine bwo concentration iba yagiye n'ubu cyumva wenda inkoko usoma inkoko ukavukivugira inkoko wowe ugasoma ibyanditse gusa udashyize muri logique kubera ntuza yatakaye mana ubwo kubera byakose wakoze bwa mbere ugitangira ibyo nibyo byangoye cyane pe nkajya mvuga ndasezeye ndatashye ariko namanuka umva nyine ntibantutse ariko nkavuga naga ariko ese uzanye n'abayobozi bawe chief editor n'umuyobozi mukuru nkavuga mana no bari bunyirukane ariko nkumva kwa kunduma no ufite isoni ureba nk'ikise urabizi umaze ngo nk'ikose ariko nkamanuka nkumva ntibantutse nkumva niwambiye nabi bo ubwo bakakubwa next time uzabigenze gutyo chief editor baragiye amfasha cyane Olivier ndamushimira Rivengabirano Yego ahagufasha nyine iyo wakoze ikosa uraza kari kubwira ubutaha uzabigenze gutya na gutya none mbere nkijya kuri TV nakoraga majeste najyaga mbona abandi ariko babikora ariko ndebe ibintu by'ama entertainment reka tubasuze rero gutya na gutya nyine none amakuru niko nagiraga nkabanzi ngo kuvuga ngo ndabasuhuje nkabanzi se ndibwe ngo ndabasuhuje nkaza nkavuga nabonye kuri TV bagira gutya kandi ubwo narebye ikise nk'abantu bakora ibiganiro bya entertainment mwumva ubwo kuri TV nitegeko niko babigenza ndabasuje mwese rero mukomeje gukurikira radio Olivier akaza ngo ati amajesti ya gamenye nkavuga kumbi ariko ndiga oya ntago yambwiraga ibyo wenda ngambwira ngo uzajye wigira gutya oya nyine ahubwo ugomba kwicara uri comfortable ariko amajesti yakuriye gutya na gutya ariko nanjye narabonaga nakabije ugomba nyine uyihorere nkavuga ibwo kintu yambwiraga ntago nongeye kugisubiramo nahitaga mvuga ati kumbi nuko bikorwa next time ahantu wakoze geste nawe wumva wakoze geste nyine ndabasuhuje ariko umuntu nyine arakura gusa umuntu aba yaraciye mu bintu byinshi umuntu aba yahuye n'udukosa twinshi hari amaherere umuntu akora ukavuga ati ni njye se nkumva sinshaka nkumva na telefone nayikuraho ariko ndashima Imana nyine aho ngeze umuryango rero wawe ucura umukobwa mutoya mu rugo umukobwa wa mama barishimye nawe urabyumva yago barishimye urumva nk'umubyeyi wawe ugushyigikiye none by'umwihariko kuko yatabawe nta nubwo nari kubikora hari igihe ufite abavandimwe wawe nagusereza subizi bagusereba bakungaye wawe abavandimwe barapingana subizi niho havuye umugani uvuga ngo nta muhanuzi wabo yego umva ako basaza bawe bavuga batari ku wundi ntago bagupinga kuko bakwanze nyine bagupinga nange ndabapinga nyine wezi murapingana rero ariko umubyeyi niwe nyine ukubwa ati iki kintu wagikora kandi yabona atari icyaho arakubwa byurire yambwiza ukuri yabona wasokoje n'abati birano ntago ari byiza yabona niwe muntu umbwiza ukuri abandi bantu bashobora kuntu ryarya urabiza abantu sosiyete kuntu ameze ahubwo yagusha nkahora nkubwa kwambaye neza mu byukuri ndutanambaye neza nese uhora wambaye neza ahubwo ugasanga umuntu ahora kwa apresia ibintu byose washyizeho ni byiza niko abantu akenshi bameze ariko umubyeyi wakubwiza ukuri icyiza ikibi so rero nibyo kintu nari nyacivinze umubyeyi arishimye n'abavandimwe bandi dupingana nabo barishimye n'inshuti yego hanyuma mu buryo buri professionally ubu umaze igihe kingana n'iki mu itangazamakuru ni imyaka itatu hari amasomo akomeye umaze kwigiramo kuva aho watangiriye kugeza aho ugeze magingo aya ngaya mu itangazamakuru amasomo ni menshi
nize kwihangana. Utihangana wabivamo. Sino kuba mwitangazamakuru gusa. Akazi kari ko kosukora udafite kwihangana nago bishobora. Nize kwihangana ko urumva byakuze ngeze kuri nyine kuri TV. Ukuhorana byinshi nize kwihangana. Nize guca bugufi. Wenda ushaka kutabyumva neza kubura nize guca bugufi cyane ngeze kuri televiziyo. Nize kuba careful. Ikintu cyose kuri TV utabaye careful wahura useba buri munsi. Nize kuba careful, kuba maso niko navuga mu Kinyarwanda, ukita ku kintu uri gukora ari inkuru utabaye careful wabikora nabi uhubutse ukabyica. Nize ubwo ni bitatu. Ikindi ni iki? Nize gufashanya gukora muri team. Gufashanya kuko umuntu umukeneye nawe gukeneye. Unyemere twinjire mu turu n'utundi na gace gasoza ikiganiro tuba twagiranye n'umuntu twakiriye kuri ya TV show. Watubwiye ko ukina mu runana ndetse na Musekeweye. Amafaranga ava muri mu runana na Musekeweye n'amafaranga ava mu itangazamakuru. Amenshi nayo uvuga utayangaya arafatika. Sinzi nda ko nabona uko mbigereranya. Ariko wenda of course ni mu itangazamakuru. Yego. Kuko mu itangazamakuru nakazi nkora nyine ndi full time. Mbyuka mu gitondo nkajya ku kazi nkahembwa ku kwezi. Ariko ibyo by'amakinamico byo biza ari nk'ibiraka. Mushobora gukina rimwe mu kwezi. Cyangwa se ntunakine we role ya wenda ntubonemo episode muri uko kwezi. Ntaje episode ubona ni ibintu bihindagurika. Kandi kindi bahemba kuri episode. Ubwo niba wakinye ama episode menshi ukubona menshi cyo gihe. Niba wakinye make ubona make. Urumva roho ari ibintu bihindagurikaho ntago wavuga ngo buranguho ni menshi. Naho amafaranga yo ni meza ariko ntagahoraho birahinduka. Navuga ko ari mu itangazamakuru rero. Ukomeje uvuga ko mama wawe ari atewe ishema nawe cyangwa se ari proud yawe. Mama ntago aratangira kujya kubaza ati mukobwa wanjye nta musheri nta muntu ufite mukunda nta bimeze bite. Arabikubaye arabimbaza umubyeyi wese arayibaza sinzi na nandi babyeyi babikora ariko wanjye kwa kuntu tubanye n'umuntu meze nk'umusheri wanjye umushuti wanjye wa hafi best friend rero arabimbaza reba nk'umuntu w'inshuti umushuti wawe saba guserereza koza utuntu na mama niko ameze abambaza akubite akutamprezanta Bobo bite bimeze bite nkabwira nkabwa kuma wakitonze ko nzakubwira avuga ngo Bobo aba yagaye asima wakitonze ko nzakubwira aya ku mwana wanjye basi ugomba kunyereka umuntu nkabwa kuma njyewe ushaka nzafata uwo mbonye oya nagari ariko n'umugira uzanyereke ni rwose nzamukwereke ababikubaza uramufite se ubundi iki uwo muntu uramufite oya nawe mfite nawe ufite urumva se umushaka cyane Urumva umushaka? We ndamushaka nkaho ndi bose. Wese ntumushaka. Urumva umushaka? Eh ndamushaka kuko ntago nzabaho ngenyine. Nk'abandi bose harantu tugomba kugera buri wese yifuza kuzagira urugo, akagira umuryango, akabubyara ko nyina kororoka nk'uko Imana yabivuze. Yari ibyo ntago wabigira udafite umuntu. Yego. Habanze umuntu, habanze umusheri, ibyo byose mukaba mwabigirana aho ndamwifuza. Uramwifuza. Iyo umwifuje cyangwa iyo umutekereje, uba wumva akwiye kuba ameza ate? Akwiye kuba yujuje byibuze iki? Akwiye kuba ankunda mbere na mbere. Atankunda ubwo se bwo twaba duje. Agomba kuba ankunda by'ukuri. Haranga kubeshya gukunda atagukunda. Ankunze by'ukuri bwo icyo ni condition ya mbere. Bikindi akaba ari umuntu usenga uzi Imana ukunda Imana. Kindi akaba yitonda. Nge nkunda abangu bitonda. Acecetse ari kwitonda uvuga nuko hari ukuntu umuntu aba ari umusazi mu buzima busanzwe ari umuntu wikundira kuba sara ariko mu bindi bintu runaka abyitondamo n'igihe ashobora kuba acecetse ariko ari mubi nubwo acecetse ariko akaba ari wa muntu ukora ikintu akaba ari umuntu uri kind w'umuntu mwiza nyine utonda nkunda umuntu w'umuntu mwiza urabyumva mu cyanyiza nibwo yivugitse ne uri kind w'umwana mwiza w'umuntu mwiza ikindi nyine atabeshya ibyo bintu nicyo kintu physically Bizikariyo ntago nyirebaho cyane ariko agomba kuba ari mwiza mu maso yanjye mubona nge nkabona ni mwiza niyo abandi baba babona ari mubi cyane ariko wewe wa rwose ukabona nkubu nkareba
nkaranwe umuntu nkaba ati ni mwiza yago yambwiye ati uri amtipe ni mubiri n'ife ibyo nacyo babimbwiye mfa kwanje mbona ari mwiza yego hema umuhungu wakubabaza yagukorera iki yambeshya kumbeshya biranyica ndapfa gapfa neza niyo kintu kuko ahuza umuntu uzi kubeshywa n'umuntu ukunda birabaza cyane wende wabeshywa nabandi wabeshywa hari umuntu ukweshywa ati n'umuntu uri yagomba kumbeshya bite nuko umubona ariko umva umuntu yo mwakundanye ubumwizera ubumukunda none umuntu ukunda kandi wizere yakubeshya abakudesobye hanyuma hari umuntu wabarigeze wenda kubeshya mu rukundo rwawe yego babaho bibawe rwose ibyo byabura yego byambaye wari umwumvise upfuye narapfuye nyine birababaza yago sinanjye ngenyine ndi umuntu wese nawe kandi ushaka kuba byara uyu muntu akubeshye nyine urababara urababara ariko ukabyikuramo ngiye mfite umutima ukomeye ndababara navuga ko niko urabyamba kugenda nyine ubuzima bwanjye bugakomeza umuntu kwenspira ninde muri kano kazi mu kazi k'itangazamakuru kari benshi tubwire umwe ni benshi tubwire umwe waretse singira umvuga tubwire umwe ni itegeko umuntu nyinspira ni boss wawe yego ako wenda nshaka kumuvugana akagira ngo nuko ari boss ariko aranyinspira kubera iki arakora cyane pe mu bihe buryo niyo nacitse intege nkashya kuri radio nkasanga ageze muri studio wena mvuga numva ndi kwiganyira kubyuka ngavuga mfite ibitotsi n'ibiki n'ibiki nashyiraho nkasanga we yagezeho ari boss wanjye urumva mu boss mbona ari umuntu ufite byose afite iki ako akaba wumva igihe yabyukiye wumva anatuye kuva yo kugera ku kazi sanga akaba ari muri studio ngiye nkiryanzeho ndi ikisi nyine mwigiraho gukora cyane no kudacika intege intumbero zawe muri kano kazi mu myaka wenda iri imbere nk'ingahe nizi intumbero mu kazi k'itangazamakuru no kwaguka no gukura kurushaho ukomeza ubumva numva mfite byinshi byo kwiga numva rero mu gihe kiri imbere nzaba narabaye ndimo ukomeza uyu munsi uko wenda izina mfite uko abantu banzi hari uburyo nzaba narabaye byiza cyane kurushaho niyo ntumbero mfite uvuza komeza muri kano kazi Imana ibishatse. Imana ibishatse. Niwe muhanzi umwe ukunda ibihangano bye mu gihugu cy'u Rwanda. Umwe wenyine. Ni benshi. Ni benshi ariko turashaka umwe. Uri muntu ambajije umuntu umwe ni ukuri mburi kintu mvuga. Biragoye. Bamfite izo nkunda muri gospel, bamfite izo nkunda mu muzisanzwe, gusa ndamenya mvuga. Sekira. Kuki ari umbajije? Sekira nkunda, nkunda social mura. Ukunda n'ibihangano bye. Yego. Nicyo gitaramo wumva ushaka kuzatendinga mbere yuko ushiramo umwuka. Nacyo njya ntekereza ngo nacyo we muntu wumva wifuza kuzahura nawe ukamukora mu kiganza ukamusuhuza Perezida Paul Kagame bishobotse nka namuhobera ukamuhobera bishobotse hanyuma ubonye appointment akavuga ati nabonye umukobwa uvuga ko yifuza kuzambona w'umunyamakuru yifuza kuzamuhobera ukabona appointment wabyakira gute cyangwa wakumva ibyo bintu bimeze bite nakicara hasi narira sinzi byandenga ni byiza urumva iyo ushaka ikintu cyane wumva kandi kitanashoboka kigashoboka bakavuga ngo byakunze bakaguhamaga byakunze cyangwa ukakwandikira imeri usaba wakora iki nukurira ngiyeyo nishimye cyane ndarira ikintu kimwe cyari kuba cyangwa umwuga umwe wari kubutunza abantu bari ku isi waba ari umwuga wonyine n'umuntu agomba gukora kugira ngo abeho wowe ukaba utakiriho ni uwuhe ntago ntawe kereka umpaye nk'urugero ngiye nzi ko ibintu byinshi nabigerageza nkabishobora ari ikintu uvuga ngo nicyo kintu kiri buntunge niba atari cyo ndapfa mba numva ibintu byose nabikora kereka ari ikintu subwo cyica ubuzima bwanjye se simbizi ariko ari ibintu bisa ari kuririmba nagerageza nyine mba numva utundi tuzi twose nabikora iyo wicaye mu rugo iyo wicaye wenyine iyo ubona iterambere umaze kugeraho ibona wahereye naho ugeze ubu ngubu iki kintu kikubabaza kuba papa yatarakibonye kimbabaza ah ni byinshi byose nagiye ncamo hari ibintu byiza byinshi nagiye ngeraho nkavuga kwanze mere na nkiniga
navugaga nk'ubu papa rihe ngo abone amanota nagize nyine abe ayishima nshimire ibyo nicyo nacyo ni ikintu nicyo nicyo nahiraho ibindi utuzi nagiye mbona navuga ko ari ibintu byose byiza nagengera mu buzima reka twishimire cyane hanyuma bakiri bato babakobwa barimo kwigitangaza makuru yewe n'abataryiga bifuza kuzarikora barikunda bakubona kuri televiziyo bakumva bavuga nkawe bakumva bakwitwara nkawe bakumva bakwambara nkawe gira ubutumwa bagenera ikintu bagenera ubutumwa nabagenera no kudacika intege no gukomera ku kintu wiyemeje kugira discipline budiya icyo wakora cyose udafite discipline na kintu wageraho na kudacika intege nabivuze ya kuta giving up yego nibwo naba wakoze cyane murakoze namwe.